Ya, ni uruhererekane wagira ngo nabyo ni na campaign nayo ifite icyo ishaka kuvuga, uburyo ko byose byagiye bibaho mu bihe bitambutse. Ibi bya Tadeyo rero n'uyu mudamu, ubundi hari abari bamaze iminsi bavuga, ariko nta n'ubwo wenda ubwo iyo mvugo yabo yahinduka, bavuga batese ko tubona abasaza yabananiwe, uwaye abakecuru, ko abagabo yabyanze bashyiraho n'abagore. Wayiha abagore. Nabo ariko batangiye urabona batangiye kwiga. Bose nyine imiriro bayirimo. Ni umwe mu badamu cyangwa se bamama cyangwa se umugore usanzwe uba muri Rayon Sport, bivugwa ko rwose yari inshuti y'akadasohoka ya Tadeyo cyane. Leonidas ndumva yagiye anabivuga mu migani, avuga ati yifashishije burya imirongo ya inshuti Bibiliya. Nyine inshuti ni nayo bagutega cyangwa se ni nayo ishobora kugushyiraho Yego, akarogoye. Yakurokora cyangwa ikakurangiza. Uyu akaba ari umwizerwa cyane no mu bihe bavuga, ariko tubanze twibwire abantu ko yitwa Rugema, nta nubwo turi buce ku Niba ari ruhande. Madarina, niba ari Rugema Madu. Ubundi asanzwe yitwa Rugema Joseline, ariko ka Madu Ako cyangwa se ka Madu. Madusi niko abantu bajya bamushyiraho. Niko banagaho. Arumva. Amakuru akavuga ko, ariko niba ngo akora ayigisha muri KIE ndumva. Ni umwarimu. Ni umwarimu. Umwarimu ni umuganga ahubwo. Muganga. Ni umwarimu nyamara. Nyamara ni umuganga. Oh. Reka reka, ndaje mbaze umuntu arahita atubwira. Akaba rero amaze igihe muri Rayon Sport, muri za fan club zo za Rocket zirimo bari abayobozi bakomeye, nizo yagiye abamo, ba Prosper, ba Gacinya. Yabaye muri Avuga ko Rocket? cyane, ari umuntu wa Gacinya cyane bya hafi. Ubwo urumva ko rero yabaye mu bayobozi cyane. Urumva. Yabaye hafi y'abayobozi cyane. Akaba rwose aho ariko zigiye zihindurira imirishyo uko bagiye begerana, burya hari ukuntu ibintu bigenda bibadirika, agasa n'ukorana cyane na Tadeyo ndetse na Claude w'imishinga n'abandi bo muri Rayon Sport. Ariko Ubona akaba yari umunyamabanga wa Wihariye. Fanbase. Urumva. Ariko ubwo urumva abadamu ubwo nawe no kwa Rocket ntiyavuyeyo nyine. Hose na hose, abagarira hose. Se nuhita Ubwo ubyumva. urumva no kwa Rocket yaravuyeyo. Kandi ari umuntu wa Gacinya cyane. Ashobora Muri iriya kuba audio numwumva ko azi ibyo Gacinya akunda. Azi ibyo Gacinya Ati akunda. ko Gacinya akunda Gacinya akunda ibi, akabari. byagenze bite? Namwe ni umwarimu rwose, namwe ni umwarimu, ni Ni umwarimu. umwarimu yewe. Ariko Ati ko Gacinya akunda akabari, nawe ntawe wari uhari. Ariko iri konti yo irasekeje cyane ariko. Ikaba rero byose bikurikira ibya ubwo Tadeyo tumvikanaga na board ndetse n'abo muri komite yiwe, aho uyu mugore yaje kumufata amajwi, reka nkoresha iryo jambo nubwo turi buze kubijyaho, we ngo yasobanuye ko cyangwa se ku nshuti ze za hafi azibwira ko ngo ari umuntu wamurikodinze bari bari kumwe mu modoka, Nako ye. ngo yashyizeho haut-parleur, uwo muntu akamurikodinga, ariko abahanga barabyumva ko Kandi muri record yivugira ko ari mu rugo. Ngo ndi Oya, mu rugo, yari ataragera mu rugo. Oya. Urumva iyo phase yo mu rugo iza nyuma, abanza donc abanza kumuhamagara kuri WhatsApp. Igakomerezaho hehe se? Ariko akamubwira ati Niba ese yahereye mu nguhamagare modoka. bisanzwe? Tadeyo akamubaza ati keretse niba wageze mu rugo, nibwo ahita aza kumwemera ati ndahari nta kibazo. Urumva nyine impamvu Ariko Oya, Tadeyo yamuhaga n'amakuru, ariko Ni yumva ko kuvuga, umuntu amuneka. Ni impamvu umuntu abeshya nuko byumvikana ko niba yawe rero atangiye avuga ko atari mu rugo, ageze mu rugo si uwo muntu wamurikodingaga Bari bakiri yaramutekeye. kumwe. Bakiri kumwe. Barajyanye mpaka mu rugo. Oh, ibyo ni ukwiregura. Ni ukwiregura, Niwe ni ukwiregura wamurikodinze. Kuko unumvishe nyine imvugo yagendaga Tadeyo amutega yageraga udutego akigarura, Tadeyo agahita agaruka. agaceceka, yaceceka atari kwa lo perezida twagira ye akimwenyamwenya, urumva? Ataza ko ndi kwivuga. Hari n'ibyo yamubwiye noneho niba atatu, kuko ni kirekire, ntabwo wajya kuvuga ngo uranagikina ibintu biri aho, nibyo mutangaza. Wenda natwe twaba tugiye kubisakaza cyane, ariko nyine turagenda tubabwira uko bimeze. Hari n'ibyo yakomojeho bisa naho Tadiyo, ariko byumvikana ko Tadiyo watabyumva iriya Icya mbere urumva, iriya Leonid. mibanire yamushinjaga yuko abanye na Sadati, ubundi ni n'imvugo wakumva uri kubwira perezida ngo ubanye n'ubu kuriya. Ariko bashobora kuba bafite uko basanzwe baganira. Bisanzura. Urumva? Ariko Wenda yashaka uriya munsi kumunenga, akamuvumbura. yaramunyinuraga, amuninura. Tadeyo yanga kugira icyo abisubizaho cyane. Urumva avuga ati, urabona perezida Tadiyo ameze nk'umuntu utakizera buri umwe wese muri Rayon Sport, yamaze gutakaza icyizere kuri buri muntu wese muri Rayon Sport. Ngo urabona Sadati muri minsi yaragufashije na retired. Tadiyo akikiriza. Oya, ngo mubanye nka Nyuma nongera ati, ariko Tadeyo, urabona Sadati mubanye, perezida Sadati mubanye nka. Eh? Ubu ni mu by'ukuri wumva Akikiriza, akicecekera. Aho bisa naho bavuye muri alo alo alo. Alo ararihunga, arongera arigarura. Tadeo ayanga kugira icyo amusubizaho, ashaka indi topic. Yahe urumva Ati, Yahera kuri match ya ubundi Kiyovu. yahereye kuri match ya Match ya Kiyovu. Urabyibuka n'ibya bintu twavuze, bari bamaze iminsi bacagagurana. Bamaze gucagagurana, bisa naho Tadeyo ababa muri board bagaragaje ko bamwimye imbaraga zo kugira ngo ategure imikino itandukanye. Twagiye tubisobanura, bisa naho bamutega kugira ngo Kiyovu imutsinde n'indi makipe imutsinde, hanyuma babonereho banamwirukane. Noneho Kiyovu bamaze kuyitikura, nibwo ahari uyu mudamu bashobora kuba baramwohereje gutata bati Kugira ngo wenda Tadeyo habe ari mwe mu magambo yavuga Yite mu mugozi. Akanirangiza. Akanirangiza. Icya mbere bamubaza ibyo gutegura. Kugira ngo bajugunye ko yateguye match. Batese urabizi ko ba Prosperi bari baguteguye kugira ngo wowe n'abariya muri kumwe mutsindwe. Tsindwe. Tadeyo ati Rotifi bari babimubwiye. Ati, birashoboka. Ati buriya Rotifi ko numva ibyo Urabona bintu bya bintu byose atabikora. bihuye n'ibya Reba Boboni. ukuntu Tadeyo atemera Rotifi, Imana nayo imenye ukuri, sibyo? Abari hafi ntiyigeze amwemera ngo ni umunyamwuga, ngo burya ngo wakora ibindi bifuti byose. Ati ariko Ati ariko ibyo gutegura byo ntiyabikora. Ntiwamutegeka Bati match. bari baguteguye Ati nabyo nyamara ntashake kubivuga. Cyari ingingo muri interview. Ati wabyumvise, hari ingingo muri interview. Kandi umutoza byanze bikunze wese aba ati igice cya mbere twakinaga, cya kabiri baratunaniye. Ati ariko wabyumva ibyo hari ingingo, ati ko yavuze ko igice cya mbere ati cya Ati bari babiteze mu gice cya mbere, ni ngo nawe Rotifi yari yememereye ko igice cya mbere arekura match. Ibyo twarebaga, urumva Tadeyo arabihunga. Amujyana ku byo guserebura intsinzi, ati se ba Mike bari bahari? Aho se uri burekura, ahubwo ko warekura mu gice cya kabiri. Aho uri burerekura, rekura mu gice cya kabiri, ntabwo rekura mu cya mbere. Tadeyo akifata, navuga ko umutego wenda akantu Oya, Tadeyo. kamwe naho yavuze ati tinabonaga Rwagacondo yakanuye Ati, cyane. Eh. Ati yasa n'ubu nyine n'uhangayitse, avuga ati iyi match irarangira ite? Ararangije aravuga ati rwose abo bantu, ariko ni ijambo ry'Igiswahili, ati ni abaginga sana. Turumva nk'ibyo bintu baramutse ko ntiyabibashinje. Ntabwo yabibashinje. We yarabyirinze cyane. Uwabibashinjaga ni uyu Mado. Umeze Ariko kubera ko kugira ngo amutate nyine, wumvaga ko Kuri iki kintu, twahoze dukomoza kuri bimwe by'abasifuzi na RIB n'iki byonyine, niba uyu nguyu aba muri Rayon Sport Ariko akaba ntiturabirangiza. akomeje nibyo ndi kuvuga. Uretse gato. Urashyuhaguza. Si ugushyuhaguza. Uretse reka tubanze turangize. Igikurikira rero Reka ni tubanze Dasi turangize. n'abandi, ni uko Aya ahita amujyana makuru. mu byo guserebura. Ahita amujyana mu byo guserebura. Atese mwagise mujyayo, aramusobanura ati nahasanze ba Furaha Ati na aho ba Felix twagiye, na ba Felix n'abandi batandukanye. Ati Mike Ati se Mike mwarimu ya mwarimu uri kumwe mu nkuru ya Bibiliya, urumva? Aha. Inkuru ya Bibiliya mwese mwibuka itubwira iby'umudamu witwaga Derira ndetse n'umugabo witwaga Samusoni. Samusoni aneshwa. Samusoni. Imbaraga z'umubiri Hari abagabo, hari abantu bitwaga Abafilisitiya. Bari barashatse ukuntu bagusha Samusoni umunaziri wa Mungu, barakoze hirya, bakora hino, barabibuze. Barabuze aho bamuhera. Barabuze aho bamuhera, baravuga bati nyamara uwagira gutya kohereza Derira Akamutega umugore. n'ubwiza bwe n'uburanga bwe n'igihagararo cye, Derira yakubita bangura Samusoni akagwa. Mushibuka uramufata. Derira yinagayo, Derira arakora akora mu matwi ya Samusoni, Derira akora ku matama ya Samusoni. Kora mu Ati bwanwa. Samusoni, mbwiraho umusatsi wa ibanga ryawe riri. Samusoni abanza kwihagararaho, bamukora mu bwanwa, Samusoni yihagararaho. Bamukora mu gatuza, Samusoni yihagararaho. Derira aramanuka agiye gukora body to body massage, Samusoni aravuga ati sha Ataha ndatsinzwe. ibanga ryanjye riri mu musatsi. Delila rero ahita acakira urwembe, aracyatura, akubitaho, aravanaho. Samusoni yumva imbaraga ziyengera, Ibifilisitiya biraza ca bituma ko wigenga, bikubita, bibangura, bimunogoramo amaso. Ariko Bibiliya itubwira ko ngo akabaraga ka nyuma yagasabye Imana, ngo Samusoni yakubise rimwe nawe inkingi n'abari aho bose bararimbagutirana, ariko akabaraga ke ka nyuma. Bati rero bihuriye hehe n'ingingo twari twinjiyemo? Uwo murongo wa Bibiliya w'imbaraga za Samusoni zarangiriye kwa Delila, bamwogoshe umusatsi akarimbukana. Iyo to ya Leonidas, ariko wayumvaga? Akarimbukana n'abamuhemukiye n'abari bamurimbuye, bamuromoyemo amaso. Leonidas aragira ati.